umutima wanje himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butaja muri rwarugo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikisu. Amen. Turarangije gusoma. Maze iminsi nsomera ijambo ngaritekerezaho kandi nkaritindaho, maze no kumenya ko ari nje usoma ijambo hano, nakomeje kuritekerezaho, numva ribaye rishyashya muri njye. Ndashaka kubabwira amashimwe afite imizi, apana yo mu bushorishori. Muzi mu bushorishori no mu mizi. Ndimo kumva umwana umuri mu guhimba akavuga ngo nzabiga mbihereye muzimbigere muzingo. Ikintu gifite imizi aho gitangirira. Muri iri jambo batubwiye ngo tuvuge umwanya muto, ariko nindenzaho iminota mumbabarire, kuko napanze ngo mbabwire umuntu umwe ugira za zaburi z'amashimwe nyinshi kurusha abandi. Uwo muntu yitwa Dawidi. Ndamubabwiraho amateka yibuke, hanyuma mbabwire amashimwe yibanze dukwiriye gutangiriraho, ayandi akabaye kuza twibuka ngo mutibagiwe na kimwe mu byiza yakoze, ariko ayibanze tujye tuyavuga mu mazina. Muvuge ngo amen. Maze iminsi mbona duhaye dutanga amashimwe, ngo nanjye ishimwe ryanje ngo ndaje kuvuga nawe ushinzwe kariya kuma. Iyo jambo kuva ngeze hano ntarahagera, yewe si kenshi sinza ndumva abantu baje kuri kariya kuma bajanywe n'iryo jambo. Umve ngo ijambo rya mbere ukwiye kubanza gushimira kuruta yandi yose nuko Yesu ngo niwe uzubabara ibyo twakiraniwe byose. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ngo agakiza indwara zacu zose. Icya gatatu ngo yacunguye ubugingo bwacu ntituzaja muri rwa rwobo, manake ntituzarimbuka, dufite ubugingo buhoraho tuheshejwe n'uwo Yesu. Kandi n'ubuze ubikora, ayo magambo avuze ko ari atatu, nta wundi uzakora, azakorwa na Yesu. Yamara ngo akatwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, ngo agahaza n'ubusaza bwacu ibyiza. Yesu uzutugaburira turi imishishe, tukagera mu busaza agiha tugaburira ibyiza, agiha ibyo kurya bidukwiriye kugira ngo tume tugire afya nziza, tugubwe neza. Amen. None se reka mbabaze, uko mumbona hano ndashaje cyangwa ndacyari muto? Munsubize ntimutinye kuvuga. Ndashaje. Uko niko kuri, ndashaje. Imyaka yanje yonyine iremera ko nshaje, ariko n'ubu arashanshakira ibituma ngira afya nziza. Ngo yanyambise imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, maze ngo yemera guhaza ubusaza bwanje ibyiza. Ariko se ibi ngiye kubabwira si byiza? No mu busaza, no mu busaza ngo bazaza bagira amakakama n'itotobera imbuto bazogeze mu busaza. Imana ishimwe. Murebe namwe uko ibyaha byamaze abantu ku isi, nuko ari abadashira tuba twarashize, abantu bamazwe n'ibyaha. Igihe cy'umwuzure harokokaga Nowa n'umuryango we, hafuye abantu bamazwe n'ibyaha bangana ibihumbi n'ibihumbi, bishwe n'indwara yitwa iki? Ibyaha. Ariko ngo twebwe niwe wabibabariye byose, ntibikitubarwaho,
ntibizanatubarwaho, bifite uwo byabazweho rimwe, natwe tubarwaho gukiranuka kwe. Uwo ni Yesu Kristo. Imana ishimwe. Niba ubabarira ibyo twakiraniwe byose. Ariko iyo jambo naritinzeho, nanje naribajije ngo ariko hari umunsi nari nahaguruka nkaja hariya kaja gutanga amashimwe kuko Imana yambabariye ibyaha byanje byose, kandi gasiba muri ibyaha byanje Yesu yabyikoreye byose, ngo ndihasigaza na kimwe, ngo ubusinki bitwaye kuko yabinduhuye, ngo aravuga ngo Yesu ashimwe yarankijije, yadukije umutwaro w'ibyaha. Icyo ni kimwe yakoze gikwiye gutuma mushima. Mugende mutekereza kuzotanga amashimwe yuko mwabariwe ibyaha mukabibarirwa na Yesu. Sinzi ko twumvikanye. Mugende mutekereza unubimasha, uzagaruke kuri ndi yingurije gutanga ituro ryuko wababariwe ibyaha byawe byose hadasigaye na kimwe. Icya kabiri, tumushimwe kuko aje dukiza indwara zacu zose. Ijambo gukiza indwara zose, nabajije urugero mu mbona mu murambwira ngo ndashaje, uko maze kurwara indwara zitagira umubarizo nabonye, nibuka beza zanzaga kaje zikangeza kure ni nyinshi. Icya kabiri, narwaje abantu mu muryango wanjye indwara bene za zindi zahoze zinkoraho, izo ngo buce zirakira. Muze muha amaturo kuko ari buzukiza indwara zanyu zose. Wabonaga wowe amaze gukira, ngo twamujanye kwa muganga, bamwandikira ikinini, ngo amaze ngo akinywe, ngo yamasinzira iryo joro. Ikinini ni uzukiza indwara zanyu zose. Sifa kwa Mungu. Si ikinini ni uzukiza indwara zanyu zose. Uko mumbona naratangiye gukira indwara nkiri muto, kandi n'ubu ndacyarwaye, ariko nzanzikira kuko zifite uzuzikiza. Niwe bishinzwe kuzikiza, ni Yesu. Nkiri umusore nigeze kurwara indwara, ibitaro bikomeye byari bitaraba, ntaho nagiye hakomeye cyane, ariko nyine imuhira hakaboneka abagabo banduta bayirwaje, bakavuga ngo indwara ntizikira, ngo ndetse indwara nimbi. Batangira kunzanira utujambo, bakambwira ngo uwarwaye indwara ngo no gusiga abantu imusozi ni kwibahati, ngo byoshoboka kutazosiga abantu imusozi. Ni uzukiza indwara zacu zose. Ubu simfite abuzukuru, mfite abuzukuruza. Uko ntiyankije izo ndwara, iyo nayo yayikirijemo n'ubwo zikigaruka, ariko iyo nayo yarayikije mu zindi, sigaye nivuga nk'iyatambutse. Niba ubabara ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba. Tugendaho icyapa twebwe tutabona, kibonwa n'Imana yagishizeho, kivuga ngo uyakwiye kugirirwa neza n'imbabazi iteka ryose. Icyo ni icyapa kituriho. Bize bituma dushima Imana, tuyihimbaza. Uyu mugabo wavuze ngo ashimye Imana kuko yageze mu nzu y'Imana. Mureke tuza tugere mu nzu y'Imana. Niyo utohaguruka ngo uvuge ngo ndashimye uku nuku nuku, uko wagezemo waje kwiha icyubahiro cyayo, waje kuyiramya, waje kwihesha agaciro mu mwanya wayo. Ngiye gusoza ngo tutarambira abanyabukwe. Yeme mutahane iri jambo ry'Imana, tuze dushima Imana kuko itubabarira ibyaha byacu byose, igakiza indwara zacu zose. Njewe iyo yanje nayikiriye, iyo ngiyo yari yampamuye nkiri umuhungu, nayikiriye mu giterane baje gusengera abarwayi ahantu iwacu hitwaga ngo ni Baraka. Hari umwigisha witwaga ngo ni Moses Kurora, arambuka neza n'Ibaraka, arapanga asengera abarwayi, ahereye kuwa mbere akageza ku cyumweru agasoza. Njewe nahageze kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu. Ngira ikintu cyambabaje muri iyo ndwara, njewe ndakira sinamenya ko nakize. Abandi zaragaragaraga, yakiraga hukati yema dore ndakize narimeze ukunuku, naho njewe isohoka itambwiye ngo isezere iragenda.
sinanikeneye ngo isezere nuko nigende ndayihanguye. Ariko igitangaza sinabimenye ngo nanjye mpagurukira nshima aho ngaho kiraho nanjye mvuga uko nari imeze. Ariko Imana irayikiza, ntihangayitse no kuvuga ngo Imana isezeranye, irayikiza kuko ni umurimo wayo, kandi ndabigenewe kugirirwa neza no kugirirwa imbabazi iteka ryose. Wamara nyambika icapa cyo kugirirwa neza n'imbabazi, ndakigendana imbere yayo igikubita amasi iti umuntu nuwo kugirirwa neza kandi akagirirwa imbabazi. Ahandi Dawidi yaravuze, hariyo mugabo yasomye yaravuze ngo kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iteka ryose, iminsi yanje yose nkiriho, ngo kubera ibyo nanje nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Abashaka gusohoka ngo baje ahandi ku rwabo musigare neza, ariko twebwe tuzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Imana ishimwe, tuzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Uyu mugabo batanze amashimwe menshi, sinkimuvuzeho mba ngiye kurondogora na ninja kubakereza ntimuje kunshira muto. Uyu mugabo Dawidi naravuze ngo reka ndebe muri Bibiliya, ndebe umunsi mbona izina rya Dawidi bwa mbere muri Bibiliya, ndaribona ndisanga ryanditse muri Samuel wa mbere ibice 16. Kandi igitangaza avugwa n'Imana isataragira icyo amuvugaho. Bakuru be yarafite 7 nawe ari 8, ntawuragira icyo amuvugaho. Imana bari yimuvuga ngo irazibaza Samuel ngo se uzaririra Sawuli uzageze ryari? Kandi naranze kwa umwami w'Abisirayeli, ngo uzuze ihembe ryawe amavuta ugende i Betelehemu ku mugabo witwa Yesa, ushike ngo ndakwereka niboneye umwami mu bahungu umwe, nimuvuge ngo ye. Imana yarakubonye uzaba we so na nyoko batarakubona, ibona ubuzaba. Ngo niboneye umwami mu bahungu be, mu bahungu 8 Imana ibona mwumwe, ituma Samuel aragenda aje kumwimikisha amavuta. Ngo yamaze gusikarira abandi b'uburanga kurusha Dawidi, babanje guhaguruka mbere. Umwe ngo yahaguruka mu mutima ukamubwira ati nguyu we akwiye kuba umwana. Imana ikamubwira ngo sinjya ndeba nk'abantu, wowe ukuhamureba njewe namugaye. Nuko ubwa kabiri avugwa na se. Imana imuvuga imuzamura ko yamubonye ari umwami, nawe se amubwira ko ari umuhererezi kandi aragiye intama. Burya abahererezi bajana imirage y'ubufura, ariko mu muco karande nabi inyuma nyine y'umuntu ari uw'inyuma bari n'inyuma, uw'inyuma azanarengana. Nuko Samuel ngo abaza Yesayi ngo se abana bawe bose naba ko mbonye abuneretse bose uwo nshaka buzemo, nabubwira gusa ndatoya hasigaye undi umwe ni umuhererezi. Icya kabiri aragiye intama, tumva ko yamufobeje. Nango aramubwira ngo nibagende bagiye kumuzana ngo tujya gufungura ataraza. Baragenda bamukura mu ntama, baza adakoza amaguru hasi ngo ashika mwinjira mu nzu. Uwiteka ngo aramubwira ngo tora ihembe ryawe ryuzuye amavuta yamusukuye ku mutwe, ngo ni wuwo, ni wewe Imana yabonye ukwiye gukora ibyo ukora none, reka gusukeho amavuta, ni we wuwo. Ntukaje kwiyitiranya ngo ufate n'ibitari ibyawe. Ibyawe wahawe nibyo, genda ubikomereremo. Sifa kwa Mungu. Ni wuwo nawe ngo yamusuka, ngo yamususe uhereye uwo munsi ngo umwuka w'Uwiteka kazaza kuri Dawidi cyane. Ubwo n'ubwa kabiri biri muvuga. Ngo aje kuvuga ubwa gatatu kuri icyo gice cya 16 n'umurongo w'8 avugwa n'umugaragu wa Sawuli. Nzanibaza uwo mugaragu wa Sawuli aho yahuriye na Dawidi akanyobera. Ngo baramubwira ngo yindwara y'amapepo iri mu buto umusaraguri kugaharamba inzu, ngo nta kindi cyo ikiza, ngo ikijya kiyikiza ngo ni umucuranzi w'umuhanga.
ubundi imvugo zigenda zimwe zikabyibusha ijambo izindi zikarinanura. Burya yambwiye ngo ni umucuranzi w'umunyamwuka. Nimwikirize ngo erega si ubuhanga, ngaho ducurangire n'ubuhanga maze abadayimoni bahunge. Imana yaramubwiye ngo shakira uzamushaka umucuranzi w'umunyamwuka. Mwanyumvise? Wiki w'umunyamwuka pana w'umuhanga. Ubuhanga se nibere ubuwe? Umucuranzi w'umunyamwuka. Ngo hitokeza akagaragu ka Sawuli. Muravuga ngo i Betelehemu ku mugabo witwa Yesayi nahabonye umuhungu. Ariko Imana yamuvuze. Umva uko uwo mugabo yamuvuze ibintu byoshika nka 5. Yaravuze ngo ijambo rya mbere ngo nabonye umuhungu w'umucuranzi w'umuhanga. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ngo ni umugabo w'imbaraga. Icya gatatu ngo ni umurwanyi. Icya kane ngo ni intwari. Icya gatanu ngo agendana igikundiro. Icya gatandatu ngo Imana ibana nawe. Nimvuge ngo amen. Se iyo Mana yibonye ate muri uwo muhungu? Dawidi ati Sawuli ati nimumunzanire uwo ashurangiye nakira bati wakira ati mumuzane. Waje kuzana bazana Dawidi. Imana igukeneye zigusibanga ingendo n'intumwa n'abahanuzi ikakuvuga ikagukurikira ntuzi icyo ari cyo ifite icyo yakwigombyeho. Nuko Sawuli ngo aje kwisanga abana na Dawidi ntiyaranamukeneye. Mureke muri 17 mbabwire Imana yaho zimuvugana n'abantu umuntu ku giti cye. Mureke mbabwire ingene yamweretse abantu ukumeze uko n'Imana yabishatse. Kandi niba ngombwa ariyo biguhamagariye umunsi umwe izakwerekana hano muri Hope tukumenye twese kuko ari ubushake bwawe. Izakwerekana umunsi umwe iravuga ngo nderekana Dawidi bamubone. Dawidi mu gitondo kare ise ngo azinduka muhamagara aramubwira ngo bakuru bawe bari ku rugamba bajanye na Sawuli. Genda nguje kubasura iyo bari urebe ko bakomeye. Ubashire ibi nibi bihingemu ubashire barye. Zanezezwa ngo uyoboye 1000 barimo ngo uzamushira amasoro 10 y'amavuta y'igishwamwaka. Muza amavuta y'igishwamwaka. Amavuta y'igishwamwaka. Kandi nanje narayakundaga. Amavuta y'igishwamwaka. Batese neza gaharufu yayo kakaza kagusangiriya ku muhanda uri hano. Muzi imboga bazaga bita ibirunge. Mwarabyumvise ibirunge? Abashaka gufobya ngo ndituzijya bakazita ibirunge. Imboga zavuye amavuta y'igishwamwaka. Nuko amaturo yahawe ayajana yose aje gusura bakuru be. Ngo aseruka aho bahigira barwana. Asanga niho bazabavyagiza amagari n'amafarashi. Ngo arihuta ibintu byiwe yari yajanye abibisa umubisi w'ibintu. Ngo ariruka mu rugerera musabene se. Abahobera. Ngo abahobere cyagihaye bahobera aho kumureba akabona ko bararangiza hariya hakurya y'ikibaya. Niki mukuru ati ndakuza ubwibone bwawe uko wazamwe no gusuzugura intambara niyo waje kureba. Naye ngo arambwira ngo ariko ndakindi dupfa hari uko nkoze. Njubashije amakuru na kutaceceka n'udushaka kuyambwira. Nuko akabona ko barareba iriya. Arasaza ko mpaye mbona mudahaye murimo nk'akanyagaro haba iki hariya batese nduhaye wumva. Nawe ngo atega ugutwe. Naho ngo hakonkobose ikigabo cyitwa Goliyati w'Igati cyari igihigo ntiyari umuntu. Abanyendo ne baza ngo kihigo cy'umuntu. Niko baje bavuga iyo baje ukabye ikintu. Nabonye umupasiteri ngo ni Kabihona yiyegereza Setanda bitebete. Yiyegereza abandi bakozi bose muri Mitonde ngo amugera aravuga ngo hasigere mundu umuguma ngo atake abamunda cyake bakihume cy'umushosi. Mwumvise ngo we si umuntu ngo ni kihume cy'umushosi. Kandi burya bazavuga amagambo menshi nza nkunda kubera ibivugo byabo.
akavuga ngo cyo kihebe kitu kino ntibagira imfizi, ijambo imfizi ndibarigira. Aho yovuze ati niyo fizi yacu ngo cyo kihebe kitu kino, ngo kihume cy'umushosi, kihebe kitu kino. Nuko ahagurukije wa mugabo yamuvuzeho byinshi, ariko icyo yashaka kutwereka, yatwerekaga ko ari umuntu uteye ukundi. Nuko Goliyati ngo yarateye ukundi. Nasomye Bibiliya yanjye irambwira ngo ikirere cye ngo cyari mikono 6 n'intambwe imwe y'intoki. Goli yambaye ingofero y'umuringa, ngo n'ikoti riboheshejwe iminyururu. Kuremera kwaryo ngo kwari shekeri z'ibyuma 600. Ntawo kubwiye ngo Pasiteri Claude rinsingirize hano ndi ntiwo rivanyaho ngo urigeze hano, tibishoboke. Ikoti ryambarwa n'umuntu. Bibiliya irambwira ngo yaranigirije n'agacumu k'umurimbo ku rutugu, akagira ngo n'irindi ryo kurwanisha. Iryo kurwanisha ngo uruti rwaryo rwari rumeze nk'igiti kiboherwaho imyenda, ngo naho kuremera kw'ikigembe cyayo kwari kumeze nka shekeri z'ibyuma 5,000. Umva irya 10 uko ngo niko ryanganaga n'iryo yarwanisha. Umutwaje ingabo ngo yagendaga murangaje imbere. Noneho rero uwo mugabo mbere yuko Dawidi ahagera, ngo araza ahagarara mu rugero rw'Abafilisitiya hakurya, ngo hari yacikiwe, yarabahamaga, mwaje gukora ikaho? Ati twarabateye. Aho intambara izamarwa nuko mwicaye natwe tukicara hano. Umva uko twapanze urugamba. Uru rugamba ruzarwanwa n'abantu babiri, mu ruhande rwacu nije, namwe ni muzana uwanyu umwe, turwane turi babiri. Ni mwica muzoba abagaragu bacu, nanisha tuzaba abagaragu banyu. Biyamwe ngo Abanyesiraheli ngo babyumvishe bose, ngo bashye ubwoba, bacika intege zirahoroka. Abantu batagira ubwoba ntibanzi ingene ubwoba buzoborora intege. Uza buhorora intege umuntu ntabashe guhaguruka. Jewe nari umunyabwoba, bakabiturisa hariya ngo pupu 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 pupu, nkama numva sinobasha guhaguruka. Abanyesiraheli bose bakabura uwo haguruka, bose ngo intege zigahoroka. Kandi cyantangaje ngo agasohoka kaje kwigaragambya buri munsi, ngo agira iminsi 40 ayigaragambya. Yarabuze uwo bohereza umwe ngo aje musange. Nuko ubuhanya nawe yagize icyo gitondo, Dawidi ahaseruka asanga nawe nizamu yiwe kuja kwigaragambya. Ngo bamubwire batumva, yumva rero ariyamiriye. Ngo muzahoraho natwe duhore hano urugamba runeshanye se, ni mumpu umwe, dore nje mpagaze hano mu ruhande rwacu, namwe nimwohereza uwa. Abwira ngo mbasuzuguranye n'ingabo zanyu z'Isiraheli n'Imana yanyu, ndabisuzuguye byose. Mumpu umuntu umwe, giraza nsange. Ariko kwizera kwarantangaje. Dawidi ngo baza bamwegereye ngo se uko kwaravuga gute? Baravuga ko mpaye mbona mwatotoye, ndabaha ikibazo bati si Umufilisitiya, bati batakebwe. Abandi bati aho none umunyamahanga utakebwe utazi Imana yo mu ijuru mwatotoye ko munanirwa guhaguruka? Amagambo ngo avuze bayajana kwa Sawuli. Ikigabo cy'ubwoba kirababaza. Niyo hoze ushaka kuba mu mwica, ariko ngo bamushire, aramubwira ngo reka wa mwana wewe ntiwamurwanya, ngo numurwanyi wa kera, dore nawe kigezo ageze muhaya rwana, nawe wa muhungu w'umusore w'umugenda. Dawidi aramubwira ngo reka nkwibwire, wambonye nturamenya, reka mbanze nkwibwire. Undi ati nibwira. Ngo ukumbona umurimo nkora, ngo ndagira intama za data. Mwikirize ngo amen. Kandi ngo aho nziragirira haba inyamaswa yitwa idubu n'intare. Iyo hagize ngo yibeshya muri zo, ikazi gafata umwana w'intama, aba ngo nzanihura nkayambura mu kanwa, ngo yankankamira nkayishakira kanana, nkayivutagura nkayisha. Umvishe uko Dawidi yazaga yisha intare n'idubu? Ngaho nawe uzopima urebe, ngo nkayivutagura nkayisha. Aho ngo Imana yankije inzara z'izubu n'intare, izananirwa kunkiza uriya munyamahanga utakebwe uriya Mufilisitiya? Mureke ubwoba, ati ndagenda mufanyiye none. Abantu babuze uko bagira. Kandi cyanejeje cya kigabo cy'ubwoba, ikiyobozi cyabo ngo Sawuli, ngo abone yamara amashe, ngo aramubwira ngo genda ujane n'Imana. Yeme nimugende mujane n'Imana.
abajanye n'Imana banesha ingamba zose. Ngo aramubwira ngo genda ujane n'Imana. Undi atasana atariko ndabanza nkwambika imyambaro nzanduwanana nawe iri gutiza ijana. Undi ati ngaho narasomye nsanga imyenda yamwambise yindi Goliyati yari yambaye. Ushika utaho usome neza usore 17 imyambaro yamwambise niyo Goliyati yari yambaye. Ngo arayambaye ngo amare kuyambara ari sibatura ngo agenda yumva ngo ntiyabishobora. Nyabura nimuzaza muja kurwanya Satani nimukaze mugira urwiganwa. Ntimukaze mugira urwiganwa ngo mwigeze naho mutaragera. Ujurindira Imana yonyine ikugeza ishaka kugera. Gira wiyumvire ngo uranesha urugamba bitagoye. Nuko none ufite ikati njewe mfite inkoni. None se urateruye mugabo ufite inkoni ati iyi nkoni niyo nza nitwaza ngira n'umuhumetso wanje. Hari abantu bazi umuhumetso muri mwe? Ati ngira n'umuhumetso nivyo muterana. Nta kuri ari buvuga ariko nyine intege ziracika. Uraje guterura umuntu n'inkoni n'umuhumetso ati nibyo njana uko nza ndwana uko niko ndwana. Uko nza nica intare n'idubu uko niko mwica. Ibyo nza nirukanisha nibyo nirukanisha uriya mugabo ahunge. Ngo ari sibatura abasiga berekeje umugonga aje guhura n'ingaro z'Abafilisitiya. Goliyati nawe ngo abona umuntu umutunguse muri bariya abantu bagandise hari. Ngo agere urya abona n'umusore w'umugenda ngo aramusuzugura. Haraza ngo aramama ati ugarukesha. Undi ati ni wawe ndaguteye. Uranteye. Undi ati unteranye inkoni wagize ngo nayimbwa. Ngo amukena mu izina ry'Imana ze. Ngo aramubwira ngo ngwino ngo nkubagire ibisiga byo mu kirere bikurye. Ngo intumbi zanya abanyesiraheli ngo munsi ndazigaburira inyamaswa zo mu ishyamba. Ngwino konde igisobazo cya Dawidi ko muri buko yamushubije. Yamubwiye ngo unteranye icumu n'agacumu. Unteranye icumu n'agacumu. Ariko njyeweho nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli nyiringabo iyo wasuzuguye none. Aramubwira ngo uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga nimara kukiguca ngo abatuye isi bose bamenye ko mu Isirayeli hari Imana. Kandi ngo nizi ngabo zingose zatinye ngo bamenye ko Uwiteka adakirisha inkota ahubwo ngo urugamba n'urwiwe urwaza rurwana uko abantu batarwana. Nimuvuge ngo amen. Nuko ngo ari sibatura mukagezi ngo karaho umunsi ahatoye utuyenge dutahana adushize mu mvumba mu ruhago rw'abashumba adupfunzemo. Hariho umugabo umwe nawe washize komanderi kiwe aravuga ngo ntabwo yatoye utuye dutanu two kwisha Goliyati. Ngo yari yadutoye ngo yisha Abafilisita bose bashire. Ngo adushiza usare ukumuzamo nacyo gito abantu bazasenga ibigerwamana. Se bitereko nigeze kuja kumuramutsa avuye muri Isirayeli angabira akabuye kamwe muri utu. Ngo yatoye muri ako kagezi ati nawe ndagohoka mu kajana nkagire ndeza tufe gugatahana nawe uza wereka abandi babwire nanje muri ka kagezi Dawidi yakuyemo yayandi nanje wampaye kamwe. Ati nawe kajana none agatanye ngasheka ni muhira kari uriya mukecuru yobyibuka narakamweretse ndakamweretse zatwe ngo cyo gatera nde. Nuko rero atoye inzira neza abungiye Abafilisitiya. Ngo ababungire Goliyati abona yamaramaje. Abona yamaramaje yamuzi yavuye inyuma kabisa. Bibi yavuga ngo akaba mu mvumba ye akuramo akabuyenge akashyira mu muhumetso arazunguza ngo akarekure ngo kikubita mu ruhanga rwa Goliyati karigitiramo. Goliyati ngo yamagwa yubama ikintu kijya kugwa amafuti ntiyaguye yagaramye ntiyakisura yamangwa guruka neza agahanga bari kahanze gugugu. Naratangaye Dawidi kwa muza mwatura neza. Dawidi nta nkota yari afite ariko yari yamubwiye ngo Uwiteka arakungabiza nkwice nguce igihanga. Amusimbira ngo hejuru
amukuramo inkota ye ayikura mu rwubati. Ikinyarwanda ngo aramuhorahoza, aramuhorahoza kuga ni uguhorereza. Twebwe arahorereza neza neza, ati umwanya uyobaga yahumeka ngo arahorereza, ngo amare guhorereza umutwe wiwe ngo arawuterera ukamufasha. Abafilisitiya ngo babone intwabo yayirafuye bati dukizwe n'amaguru. Abanyesiraheli ngo babone barahunze bati tubakurikire naho baje kuruha tubafata. Nuko ibyabaye muri urwo rugendo ntayibabwira. Abo bica abagenda b'inkomeri bagwa mu nzira. Nuko uwo munsi urugamba ruraneshwa ku bwa Dawidi. Ndamubabwiye muramumenye, nguwo umugabo watanze amashimwe menshi. Ariko mva nkubwiye igitangaza cyantangaje, ntiyavuze ngo mutima wanje shima Imana kuko wa munsi nishe Goliyati. Oya, mbanje kugushima kuko ari we wuzubabara ibyo nakiraniwe byose, ukankiza indwara zanje zose, ugacungura ubugingo bwanje sinzarimbuke, ukanyambika imbabazi no kwirwa neza nk'ikamba. Ibyo nibyo bibanza, ibindi bikazabona ukazubyibuka nabyo. Ariko ukazubyibuka ukazagutina wa munsi uko yahoze yandikiye Zaburi, yahoze akwita umutima kuri wa munsi wa Goliyati, akawusimbisha akawukubita ku ntambara yiwe na Sawuli. Yari intambara yari yaramurenze urugero. Ibyo byose akabyibuka. Ariko nimuzaje mujya gushima Imana, muze manza mushime ko yatubabariye ibyaha. Yambabariye ibyaha atumanera de. Imana ishi yambabariye ibyaha atumanera de. Uko imbere y'Imana ndera de ku bwa Yesu. Wabyishizeho ngo bihinduka nk'ibyiwe. Ariko abarimbyi nabo bazavuga neza, yishizeho ibyaha byanje bihinduka nk'ibyiwe. Weho ntacyo wakoze mwami, nije bakujijisha. Nuko afa mu mwanya wanje nari gufamo, mbaho iteka ryose, sinzaja muri rwa rwobo. Urwo rwobo ikinyarwanda cyabiri ijambo ry'Imana kivuga hamwe witwa ngo ni urwobo rw'irimbukiro, ubundi rukitwa ngo ni inyanja yaka umuriro n'amazuku. Ihaniro ry'Imana yageneye Satani aho azamubesha iteka n'iteka. Ni muri urwo rwobo hamwe n'abayoboke be bose bamuyobose nibo bazoje. Ariko mbabwire abantu bazajana na Satani muri uwo muriro w'iteka, ariko batawugenewe. Biravuga ngo waremewe Satani n'abamarayika be. Nuko rero abayobose ubuyobozi bwa Satani no mu muriro bazagenda ari inkonondo. Satani namara kwinjira ati ingabo zanje munkurikire bose bamusangemo, bahanwe igihano kitari cyabo, cyari cya Satani n'abamarayika be. Ariko abakurikiye Satani bakamukorera bose bajanwa mu gihano kimwe. Uwo niwe Dawidi wanditse Zaburi. Reka nanje mbwire itorero ryacu rya Hope, yeme banyahope nimunyita banyahope mwe, mushimu Uwiteka kuko ari we watubabariye ibyo twakiraniwe byose. Niwe uje udukiza indwara tujya turwara zose. Niwe wacunguye ubugingo bwacu ntituzarimbuka. Yatwambise imbabazi no kwirwa neza nk'ikamba. Yemeye no guhaza ubusaza bwacu ibyiza. Kinyarwanda cy'ubu kirivuga ngo yatumye ngira ngo imbaraga zingana n'iza Kagoma. Kagoma asigira imbabazi, igisiga gihakiguruka twokubita itapiti imwe cyangwa bamumesho kagaruka kikika hasi, ngo yampaye imbaraga ngo nyinshi zimeze nk'iza Kagoma. Tugira imbaraga no mu busaza dukorera Imana tubiheshejwe n'imbabazi n'ubuntu twagiriwe na Yesu. Mutahane ijambo ry'Imana muje mu bukwe bwiza. Imana ibaho umugisha. Amen.